Tu vois? Umunsi umwe, inshuti yanjye, abantu babiri bahuriye ahantu, nanjye ubwanjye ntaho nzi neza. Byashoboka ko bahuriye mu rusengero, ibyo simbizi, or just mu isoko. Oya, reka tuvuge ko bahuriye mu kabyiniro, cyangwa mu ishuri, ntawamenya. Cyangwa wasanga umwe yari igisambo, utari umupolisi. Ibyo rwose simbizi, simbizi, kereka niba uri umwe mu banyamahirwe bake cyane baganiriye n'uriya musaza w'uruhanga rutamirije uruyenzi, cyangwa uwo mukecuru w'uruhanika rwizihiwe n'urugori, nuko bakakubwira ya nkuru ifite umutwe kimomo ugira uti: "How I Met Your Mom" or "Ni gute nahuye na so?" We don't really know. Ibyo ntitubizi, my friend. Gusa hari ibyo twese tuzi. Abo bantu babiri bagikubitana amaso.